Robine ndayishyiraho ari uko Ndakumena umutwe. Shyiraho robine, ibyo ushyiraho. Wetin be this? Wetin be this? Imbaraga kurusha uko ubitekereza. Urashyiraho robine, nawe ushyiraho. Nayishyiraho gute wanunze iryo buye ringana gutya mu Rwanda? Urandebera we, aba banyarwanda babaye bati hoteli iri aho izana 100,000, nta n'umuntu waduhamagara se barimo. Bite shaka, kuki uri gukomanga izi saha? Niko sha, iwanyu bariye? Ntabahari. Ko nanjye nje kwishyuza amafaranga y'amazi. Abakwishyura amazi ntabahari. Bivuze ko ndavanga n'amafaranga y'amazi njyanye se? Abakwishyura izi saha ntabwo baba batashye. Bari hehe se nyine, wowe nk'umwana wabo? Nyuma nimero zabo mbahamagare. Ubu ngubu baba bagiye mu kazi. Akahe kazi se? Ariko sha, igihe bakorewe nibishyura amafaranga y'amazi. Bo bataha saa 5 z'umugoroba. Z'umugoroba? Ubwo se bivuze ko ndagaruka saa 5 z'umugoroba, cyangwa robine birasiga nyijyanye? Robine urayijyana se warayiguze? Winterera amagambo ugira ngo nca guterana amagambo nawe, ndashaka kumukira amazi ari. Kuko wa mugabo we sinkuzi, nanjye sunzi. Abo bantu mwavuganye ibintu bya kontara, bategereze baze muvugane. Niko petit, nturya? Ndarya. Ntunywa? Yego. Ikibuze se ikihe kutanyishyura amafaranga y'amazi? Wakampaye nimero z'iwanyu nakabahamagara. Nimero ntazo nzi. Robine ni handi ndayijyanye rero. Robine ntayijyana. Urambuza se? Wanze kugira amafaranga y'amazi, wampaye nimero z'iwanyu bakampa amafaranga. Nimero narazibagiwe. Mbere yo kuzibagira ugiye kwibagirwa no kunywa amazi da. Ni ukuri kw'Imana, njye ntabwo kubeshya, amazi ubu uyasezera. Se bundi wowe ukora amazi hehe? Nyakora iwacu. Iwanyu? We. Nese aha ngaha iwanyu? Ntabwo nerana amagambo nawe nimba iwanyu, ntabwo bindebye, ntabwo bindebye. Ibyo by'amazi si bindeba, nushaka kuyijyana. Mbere yuko nyijyana, ko nkubite n'akaresa uze kukwereka iwanyu, ubwiye ko nshaka imana, ejo nzagaruka numva. Uretse ukora muri WASAC? We, tansiyo. Natwe turakonsoma we, ibifaranga byose. Komera, komera. Ukomere cyane. Uraho neza? Ndaho. Ko nanjye kureba amafaranga y'amazi. Amafaranga y'amazi yarabuze. Yarabuze we? Bivuze ko nta mazi unywa se? Nta mazi njyamo, nta nubwo njya mvomesha, nta nubwo mperutse kuvomesha, robine yarapfuye. Icya mbere cyo sinzana itiyo yapfiriye, nayaje muri ntabwo ari njye wayavoma. Bivuze ko nta na make uri bume se? Nta na make nyine. Robine ndayijyana da. Urayajyana yese niwe wayishyizeho. Sinyera amagambo nawe, amazi ya WASAC yaraje. Wowe ko bagushyizeho ngo uzajye wishyuza, bagushyizeho ngo uzajye uzishyiraho amarobine. Yego nyine nishyuze, ntibyadanye cyane kandi waba arimo ibikoresho ku buryo ndahita nyikuraho robine akagira umugabo yishyura vuba umera amafaranga. Nta mafaranga, nimba ari ibyo ngibyo jya kuwundega ku kagari. Kurega hehe ko ndafata robine akayikorosa akayijyana mbere yuko Nikureho uyijyane. Akombo nge wampaye amafaranga yanjye ko wavoma? Nikureho uyijyane, nzajya mvoma ibishanga. Uzavoma ibishanga wanamunganisha. Amazi yo kunywa ntaza, nayo yari yajemo ejo bundi, sinjye wayavomye, nabikubwiye. Yishyura nyine ayo wari wavomye ubushize bwaho. Kandi wari waramfungiye. Njye nagufunguriye gusa, singiyi robine. Yari wabimbwiye. Ntabwo mbizi kuko robine dore ngiyi yari iriho gusa Nari- ntabwo utavomye. Nari imaze iminsi itaba amazi mu baturanyi. Gusa wa robine kandi ari ngiyi. Robine irahari ariko ntabwo ikora. Ntabwo ikora iki? Nakubwiye yuko ayajemo ejo bundi atari njye wayavomye, sinzahana itiyo Ninde ugira ryapfuye aho hantu. urufunguzo rwa robine yawe? Ninde urugira? Ni madamu. None se madamu, ubwira madamu wanyishyure rero nimba wanze kunyishyura. Madamu ntawe uhari. Ntawe uhari, yagiye. Njye nta mishinyiko mfitanye nawe, nimba utanyishyura uzana uwo madamu wawe, sigo. Tegereza nimugoroba uze Ntegereze kugaruka gute yaje se? uyamwishyuze. Negereze gute se wowe nk'umugabo w'uruhare rwe wakayamazi? Umugabo arahari Robine ariko ibaruye ntabwo kuri ari nde? ufite urufunguzo. Robine ibaruye kuri nde? Robine ibaruye si wowe? Twese. Robine ibarurwaho ku bantu babiri se? Robine ni wowe ibaruyeho. Twavanze imitungo. Nyuma yo kuvanga umutungo mwawuvangiye na robine se, ku buryo uzaza nishyuza babiri? Robine ni handi rero ndayikuraho. Wa mugabo, mbabarira umvira, yifitiye ubukene bw'amafaranga, none nawe uri kuza umenyera ibindi bibazo. Ubw'amazi urabugira da. Ntabugize, ngagenda genda uzagaruke ejo. Wa mugabo we, n'ubundi iyo robine yanjye uyijyanye nta kintu yakumarira. Urakimara neza ari uko ubonye ko nayijyanye rero. Ijyane. Yemera neza ari uko nyikuyosha. Kuko se urayijyanye? Kandi ugomba no kwishyura amafaranga. Maze igihe nanywa amazi, ayo mazi y'imvura yenda kuzanyica. Nk'ubu hakajya nk'umuntu uza kuneza isoni ngo mwishyure amafaranga y'amazi baramfungiye, amazi y'ibishanga akaba yenda kunyica. Meze nabi, meze nabi. Mwiriwe neza. Mwiriwe. Nyiri robine ninde? Ni njyewe. Niwe wanze kwishyura amafaranga. Nanze kwishyura amafaranga, maze imyaka ingahe nanywa amazi ya robine. Si wowe wanze kuyishyura se? Dore ruguru. Ukaba uje hano kumara ikirere. Cyo kuyifungura wanyishyuye nyine. Nta kwishyura ngo wowe n'ubundi giripe zaranyishe, nzanywa ay'imvura kugira mpfuye. Waba warwara n'ibicurane se bivanze n'inkorora? N'u Rwanda ntacyo bitwara, ariko kwa muganga ntabwo uzi aho amavura abaho. Nishyura amafaranga yanjye 400,000. Niba robine tugiye kuyifunga, ahubwo tugiye no gukuramo itiyo. Watinze kubikuramo rwose, udakomeza no kumvugisha gutyo n'umujinya mfite abantu ba WASAC ni ukubita urushyi wenda uzi umutinyi. Nuko tuza kwishyura amazi mugashaka kudukubita. Wowe nyishyura amazi. Tuza kubishyuza amazi mugashaka no kudukubita. Nkanyishyura amazi hari ayo nywa. Reka niba Harayanywa, robine si iteye mu kwawe se? Biranduye itwaye ujya kwitiramo ukwawe rero. Ndakubwiza, urishyura amafaranga kuri ese cyangwa ku nabi. Hanyuma ubishaka rero ko nabi kuko amafaranga Ariko nayo nishyura. twakubita amagumi twishyuza nabi. Ingumi zo kuba watinze kuyikubita rwose, kuko amafaranga nayo nkwishyura rwose. Bivuze ko nta mafaranga uri bunyishyure. Nayo nywa, ubwo reka amaguruke tutanasirungura twangurika ingumi ko. Ugiye kurwana nuko udukubita. Gusa abakozi ba WASAC dukubite. Oya we. Ukanarenga. Ntanakubonye, ushobora kuba uri umutubuzi ko nta muntu wa WASAC uzayishyura gusa rwose, abantu ba WASAC baba biyubashye. Bivuze ko nta mafaranga uri bumpe. Amafaranga nayo nywa kuko amazi nayo nywa. Nayo nywa se n'urobine ikabitera? Yego twarayifunze. Yego nanjye sinyabaha kuba mwayifunze ibyangombwa mukanayitwara mukaba kuyitera iwanyu. Okay, n'icyo ndarikemura n'ubundi dore barayifunze. Bitwarane byose watinze kuba. Gusa wishyura amazi cyangwa ntabwo wishyura? Rwose nibura mitiyo ndungukira. Ibyo kurigurisha rwose unabanze wiyogosheshe. Nahita nkongeraho indi amande ugahita wiyumvaga. Zibe 700 rwose, ko amafaranga yo kuzayaguha nzayenda ko nakumwishyuye WASAC no ariko uje kuyishyuza. Tuhamagara RIB rero nyuma y'ibyo byose. Watinze twandana na phone wowe ugira mwereka ko uri n'umutubuzi, we nta phone ugira yihamagara muri wowe ukora muri WASAC ya Kicukiro se waturiye? Turi ni Kicukiro, no Kicukiro yo hepfo. Ubwo wowe Ngenda kubwiza ukuri. Ahubwo wowe ndakubwira ngo ujya kumbwira WASAC ukoreramo. Njye Kicukiro nyine. Iyo Kicukiro wagana yo turi Kicukiro. Ni hano Kicukiro nakubwiye kabiri. Hano None haba WASAC, hano ko turi Kicukiro hano haba WASAC. WASAC iba hariya hepfo. Hey. Hariya hepfo. Tujye wahanyereka. Ntakwereka wowe. Urara mu kumano hano ntuhanyereka. Dusanzwe bari mu Ko nta sarubeti wambaye, ko nta sarubeti wambaye? Sarubeti ariko dore ibikoresho mba mfite. Kuremo, kuramo, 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 gira vuba, gira vuba. Ntavuye turava hano uri kurira, hano uri kurira. Si iyi robine? Ibyo ntabwo ari Nahita kuyigushiriraho, nahita kuyigushiriraho. Nyine amafaranga kugira ngo Shyiraho robine ndakwishyurira, urabona utayishyizeho urarya inkoni utatanga. Ariko wa mugabo we, wakubashye, genda gushiraho robine ariko ubonyesha amafaranga undi n'300,000. Wowe nanjye mbari 200,000 ko. Twe na WASAC reka utangishira. WASAC ari kampani. Yamendite, yamendite. Iguhemba iki se wowe uri umukozi wa kampani wa WASAC? Robine ndayishyiraho ari uko nyine. Ndakumena umutwe, shyiraho robine ibyo ushyiraho. Imbaraga kurusha uko ubitekereza, urashyiraho robine nayishyiraho. Nayishyiraho gute wanunze iryo buye ringana gutya mu Rwanda? Naho ubundi arigira gutya rero, urashyiraho robine nayishyiraho. Ndi umutekamitwe.